Abahanga mu by'imitekerereze bavuga ko igisekuru dufite uno munsi aricyo cyitwa Gen Z, aricyo gisekuru cya mbere mu mateka mu kugira ubwenge buke kubera kwishingikiriza kuri AI. Tekereza uri umwarimu mu kigo runaka, wigishisha abanyeshuri bawe nk'uko bisabwa, maze mu nyuma bagiye gutaha bose ubageneye homework, umukoro wo mu rugo. Uwo mukoro ntibanze kuwukora pe. Muri iryo shuri wigishamo, buri munyeshuri wese afashe ikayi n'ikaramu yandika uwo mukoro nk'uko wabimusabye. Nuko aratashye ageze iwabo yibuka ko wamuhaye umukoro, afata telefone ajya kubaza AI, Artificial Intelligence, ubwenge bukorano. Afotoye bya bibazo wamuhaye abihereza AI. Mu minota mike cyane AI imusubiriza wa mukoro neza, we icyo yakoze no gukopura bya bisubizo yamuhaye akabishyira mu ikayi. Abo banyeshuri ubu ngubu nibo dufite muri kino kinyejana. Gen Z nicyo kisekuru cya mbere mu mateka mu kugira ubwenge buke kubera kwishingikiriza kuri AI. Reka mbonereho no kuguha ikaze muri kino kiganiro cyitwa Bimenye, gitambuka kuri no muyoboro wa YouTube channel ariwe Mesa Empire Talks. Uyu munsi tugiye kuganira ku mpamvu abahanga mu by'imitekerereze bavuga ko Gen Z aricyo gisekuru cya mbere mu mateka mu kugira ubwenge buke kubera kwishingikiriza kuri AI. Ibi ntitubivuga mu rwego rw'uburezi gusa, ahubwo biri mu ngeri zose z'akazi, haba muri politiki ariyo buyobozi, mu bushakashatsi, tutibagiwe no mu buganga, dore ko abarwayi bose basigaye bavurwa n'amarobo. Nibyo koko AI ariyo Artificial Intelligence, ubwenge bukorano, idufatiye runini mu buzima bwa buri munsi. Gusa AI yamaze kutugena injiji ku buryo nta gikozwe twashiduka tuyobowe nayo. Urakaza neza mu kiganiro. Kino kiganiro kiza kugira icyo kigufasha, wibuke ukande like, kanda subscribe kuri naco n'ufungura inzogera kugira ngo ibiganiro byiza nk'ibi by'ubwenge nibizajya bisohoka nawe ujye ubibona mu bambere. Naho mugiye kubana muri kino kiganiro banyita Promise niyo nagize aka the king of this upward plus 251 k57 234. Ni amazina nk'ay'indyankwi. Gusa indyankwi iyo yaremeye kurya ibiti, naho ngira naremeye kugusobanurira. Nyita Mesa. Ubushakashatsi buheruka gukorwa bwerekana ko Gen Z ishobora kuba ariyo gisekuru cya mbere mu mateka ya none cyanditse amanota make y'ubuhanga mu bumenyi bw'ubwenge. Ibi ngibi impamvu babivuga nuko bafata kino gisekuru cya Gen Z bakabigereranya n'ibindi bisekuru byabanje nka Millennials na Gen X. Impuguke zihuza impinduka no kwishingikiriza ku bikoresho bya AI, harimo nka telefone zigendanwa, computer ndetse n'ibindi bikoresho bishobora kuba byakoresha AI. Ubu bushakashatsi bwakozwe bwerekanye ko abantu benshi imitekerereze yabo yagiye igabanuka. Izi mpinduka ziri kugera zigaragara ahantu henshi hatandukanye mu bikorwa byinshi bitandukanye, ariko uno munsi tugiye kurebera ahantu hatatu h'ingenzi biri kugenda bifata indi ntera. Ahantu ha mbere, social life, mu buzima busanzwe. Ahantu ha kabiri, muri education, uburezi. Ahantu ha gatatu, muri politiki, mu rwego rw'imiyoborere. Ahantu hatatu twamaze kuvuga tugiye kuhasobanura byimbitse dukoresheje ingero kandi zigaragara ku buryo uri kureba kino kiganiro uraza kukirangiza wamaze kubona ko ibintu byamaze gufata indi ntera. Twagiye ahantu ha mbere ni muri social life. Biratangaje kandi biteye n'agahinda kubona umuntu w'umugabo cyangwa se umuntu w'umukobwa, umusore cyangwa se umuhungu, umwana, urugero rwose arimo, kuba agira ikibazo yashaka umuntu agisha inama akahita yihutira kujya kuri AI nka ChatGPT akayibaza ngo mfite ikibazo kimeze gutya na gutya, mu rugo bimeze gutya, ndashaka kungira inama. Urumva muri social life ikintu cyo kugisha inama inshuti zawe cyangwa se abandi bantu muri rusange cyamaze kuvaho. Ubu ngubu bafite umujyanama ariwo AI aho ngane muri social life. Ikindi kintu cya kabiri kibabaje ni ukuntu usanga umuntu wenda nk'urugira cye kwaka akazi kampani runaka, ariko uwo muntu ntagaze kwandika ibaruwa pe, by'umwihariko agiye kubaza AI. AI arayibwira ati ndashaka kunyandika ibaruwa usaba akazi akanaka ngaka, akayibwira detail cyangwa se ingingo z'ingenzi nyine iraza kugenderaho yandika iyo baruwa. By'umwihariko iyo AI mu by'ukuri iramufashije pe, imufashije kuba yakandika ibaruwa ifite isuku, araza nyine iraza kumuhesha akazi. Ariko mu by'ukuri yaba ari uwimwandikiye nta kintu yayigiyemo, basi avuga ati ubutaha nzayandikira. Ibyo ngibyo bikahita bihuriye n'imitekerereze. Rero abantu bo muri kino kinyejana cyitwa Gen Z bakoresha AI mu buryo budakwiriye. Ubundi aho ngaho mu buryo bw'imitekerereze uba bamaze kwica mu mutwe, kubera ko nimba kwandikiye nyine iyo baruwa neza uri kuyigiraho ukavuga ati ubutaha none nanjye ndashaka ko nzayiyandikira, aribyo nyine n'ubitekerezo biri kuva mu mutwe wanjye, akaba n'igihe yandikiye iyo baruwa isaba akazi, ku buryo cyagiye utazaba ufite AI cyangwa se nta bubasha ufite bwo kuyikoresha, uzajya ubyikorera ku giti cyawe. Rero abantu bo muri kino kinyejana bo ntago bashaka gutekereza kuri icyo kintu, baba bumva ko niba AI bafashije icyo igihe cyose izajya ihora ihari pe, nubwo ntayiteze kujya nyine izajya ihora ihari. Ariko ibyo ngibyo bikaba bigabanya urwego rw'imitekerereze. Nimba umuntu wa kera cyangwa se mu bindi binyejana byabayeho yaratekerezaga ati ngiye kwandika ibaruwa ivuga kuri ibi n'ibi ngibi, akabyandika neza bivuye mu mutwe we,
birumvikana neza ko urwego rw'imitekerereze ya wa muntu wo muri cya kinyejana cya mbere no mu kinyejana cy'ubu ngubu nta hantu bizaba bihuriye. Irindi kosa tujya dukora ni iri ngiri ryo kutavuga ati AI dufashije kino kintu cyangwa se ubwenge bukorana budufashije kino kintu, reka natwe tubyigireho turebe ukuntu yakidukoreye, noneho ubutaha natwe tuzabyikorere. Ibyo ngibyo rero kutabyigiraho bituma ubwonko bw'abantu bugenda budindira, akaba ari nayo mpamvu abahanga bavuga ati iki gisekuru cyacu nicyo gisekuru cya mbere mu kugira ubwenge buke mu mateka y'ibindi bisekuru byose byigeze bibaho. Twagiye kuri ya ngingo ya kabiri, noneho turebere hamwe muri education, mu buryo bw'uburezi. Turebe ubundi mu burezi ho bimeze gute, ni hehe uzakwereka ko AI iri kugenda ifata indi ntera cyangwa se AI yamaze kukoloniza abantu. Dore ikintu kizakwereka ko genes yatatswe na AI cyangwa se artificial intelligence aribwo bwenge buhangano cyangwa se ubwenge bwakozwe n'abantu. Dore ikintu kizakwereka ko no muri education byagezemo bikaba biri gutera abantu kugira ubwenge buke, niko twabyita mu kinyarwanda ubundi cyeruye, kuba abantu nyine batatekereza bigiye kure. No mu rwego rw'uburezi byagezemo hanga mu masomo, mu bigo by'amashuri, mu makaminuza ndetse n'ahandi. Twatangiye ikiganiro ndi kubabwira kuntu nk'urugero nk'umuticha se cyangwa umwarimu agahereza abana umukoro bayiwugeze wabo bakawukora pe bakawuhereza AI, noneho AI ikabahereza ibisubizo byo icyo bakora, bakahita bakoporora wa mukoro bakawushyira ku mpapuro. Aho ngaho n'urugero twatanze. Noneho urundi rugero rwa kabiri kugira ngo byerekana ko AI yamaze kugira noneho muri education yamaze kwicaramo neza. Ikintu kizabikwereka rero, AI ntiri mu banyeshuri gusa ahubwo no mu barimu yamaze kugeramo. Ibi ni ibintu bisanzwe kandi abantu benshi bavuga ko byoroshya akazi. Mu by'ukuri byoroshya akazi, ariko ni ibintu byamaze gufata indi ntera ku buryo usanga umwarimu iyo ari gukosora exam yifashisha artificial intelligence cyangwa se ubwenge bwakozwe n'abantu muri make. Uzasanga mu bigo by'amashuri, mu ma library, mu masomero y'ibitabo nyine aho abaticha bicara bari gutegura ibizamini bya leta, akenshi bifashisha AI ikajya ibabwira ibibazo bagomba gushyira muri icyo kizamini cyangwa se muri ayo mamoke, mu matest bahereza abanyeshuri, ndetse no mu buryo bw'imikosorere aho usanga AI ikoreshwa n'abaticha ku rwego rwo hejuru. Ni hahandi rero uzayisanga mu bigo by'amashuri ngo bahinduye system, ngo hariho system ngingi niyi, ngo bayihinduye ngo ni gutya na gutya, biroti zazisohokera ahangaha n'ahangaha. Birumvikana pe ni mu buryo bwiza nyine ni mu buryo bwiza bufasha abantu nimba wakosoraga impapuro 100 zose wabaga warushye, ariko ngubu sigaye bifashwamo na AI bikagira vuba bikihuta. Ariko n'ukwerekana yuko AI yageze ahantu hose ku buryo kuri rwa rwego iramutse idahari isi yaba iri mu mazi abira. Reka twigire ku buryo bwa gatatu, aribwo twari tugiye kuganiraho politike. Dore ikintu kizakwereka ko mu miyoborere cyangwa se muri politike nyine mu miyoborere y'abaturage hagezemo AI nayo yamaze gufata intebe. Ugitekereza ino system twishinze ihagaze burundu, AI igahagarara burundu. Ubu ngubu ibihugu byinshi byateye imbere ndetse n'ahanga muri Afurika usanga ibintu byose, haba imyirondoro, haba imyirondoro iranga umuntu. Hano ngaha mu Rwanda ndi kubona byaraje indangamuntu nyine zino zo muri system, indangamuntu zigezweho nyine zino zitafatika zo muri system, aho bagenda bakagufata ibikumwe byawe, amaso yawe, ujye ukeka ko iyo system ihagaze cyangwa se ibintu byose bikikupa. Rega ni ibintu bigaragarira amaso, kuko iyo urebye kuntu ibintu byose byari twavuga ko byari bya kera, twakoreshaga ibintu bya kera, turi kugenda tubishyira mu buryo bwa system. None ibaze iyo system yikupye ahantu twajya dukura amakuru. Icyambere, za ndangamuntu nta myirondoro yaba igihari. Ikindi kintu cya kabiri, hari ibihugu byateye imbere nk'uko nari ngiye kubibabwira bikoresha ibisasu bya kirimbuzi, ariko bakabirasa automatique bakabikoresha computer. Ujye utekereza AI iramutse yivumbakatanyije cyangwa se ikaba yakigobotora abantu ikarenga ku mategeko yabo, none igatangira kurasa ibyo bisasu hirya no hino. Kuko ibihugu byateye imbere ibisasu byose basigaye babirasira kuri machine. Nimba ugiye kurasa igihugu kigenzi cyawe cy'umwanzi wawe, ukaba wakoresha mashini yawe ikaba wayitegeka, icyo gisasu kikagenda kikarasa aho ushaka neza. Uri kumva muri politike AI yamaze kugiramo ku buryo kwa kundi umuntu asa intwaro za kirimbuzi abikoresha computer. Ujya wibaza igihe cyangwa se ugitekereza ku gihe wenda AI biramutse bibaye ngombwa ko yivumbakatanya ikaba yakigobotora abantu, wumva ikintu yazakora iramutse ifashe ibyo bisasu byose ikabitera ku kindi gihugu, n'icyo gihugu kigahita kibona ko bagiteye nacyo kigatera, urumva hahita habyara intambara ya gatatu y'isi. Kandi twese turabizi ko nta keza k'intambara usibye amarira, umuborogo, ndetse tukagenda tubura n'abo dukunda mu miryango yacu n'ahandi henshi hagiye hatandukanye. Nibyo koko AI yagiye igira mu mirimo yose, haba muri politike ndetse n'ahandi henshi tutagiye tuvuga hose yagiye ihagera.
ariko se ni byiza gukoresha AI pe yoroshya akazi, gufasha gukora ibintu wari gukora igihe kinini ukabikora mu gihe gito, ariko nanone kuyikoresha nabi igare kuba byatuviramo ingaruka. Ni nahangaha dusoresha ikiganiro cyacu. Nimba kino kiganiro wagikunze, kanda like ukande na subscribe kuri no channel kugira ngo ibiganiro byiza nk'ibi by'ubwenge nibizajya bisohoka nawe ujye ubibona mu bambere. Naho nge mwabanaga muri kino kiganiro banyita Promesse niyo nagize aka the king of this upward plus 251k 47234. Ni amazina nk'ay'indyankwi, gusa indyankwi iyo yaremeye kurya ibiti, naho nge naremeye kugusobanurira nyita Messe.